Gizimisi nibaza ibintu ndi Rwanda. Muri imwe nza nibaza kimwe cy'abahungu bari ino. Kibaza ngo niki gituma abahungu bari ino bataza bisokoza. Ari ikintu ubushize umushumba wa Zion Temple yavuze Pastor w'Inyamata. Akenshi sinkunda kuvuga abashumba mu mazina. Mukuru wa pasteri wa Stefano Gapapa aravuga ngo kera ngo amapata arashanyutse ngo yari ay'abasazi. Mwarabyumvise, umuntu utisokozaga kera yari umusazi. Ndabizi yuko ikintu kimuvinga. Nigeze kubwira abantu njyewe iyo ntanga mesaje sinita kuri feedback mbi z'abantu banuka, nita ko eske mesaje natanze yageze iyi no kunduka ngo navuze icyo. Iyo siyomba siyomba guhora zashora umuhamagaro. Amen. Hallelujah. Nubwo uhura n'abakomeye bisi ntabwo bomora ngo babomore umuhamagaro. Komeza ukwiye kandi ushimwa piano isanzwe ureke iyo nantu piano isanzwe. Nza gutekereza indirimbo y'Igiswahili ivuga ngo ulinichagua kabla sijazaliwa, ukanichagua nabii wa mataifa, ukanitangulia sitaogopa chochote, kwa mkono wako kweli nimebariki. Kwa mkono wako kweli nimebariki. Ulinichagua kabla sijazaliwa, kanitangulia sitaogopa chochote, mapenzi yako yawe na mimi. Kwa mkono wako gwire mugenzi wa Imana yaguhamagariye nti kizorangira. Alexi naze muhobere, ngwino nguhobere papa.
impamvu muhobeye ngize iminsi mwitegereza mutawa turakwakiriye ese gato kuva mutawara avuye Nairobi kubera ko mutaramutumira ngo aze kubwiriza birahari Imana iguha umugisha mutawara ni umukozi w'Imana w'iwacu mwiza rero yabaye no gusumba ako yabaye iwacu ariko numuvuga ubutumwa mwiza turakwakiriye cyane inshuti yanjye Perezida Patro Imana iguha umugisha papa umuyobozi wacu mwiza dukunda Krema ni umuhungu wanjye n'inshuti yanjye cyane Imana iguha umugisha ruboneka Imana iguha umugisha uriya mugabo dusanga ifaranga ni ukuvuga ngo izanje na ruboneka twatwama twasamura MPS Imana iguha umugisha twishimiye ko mwatumiye pasiteri wa Zion Temple yemwe tumwongera amashi Perezida nakwizera mwagize neza Imana iguha umugisha uriya mugabo ni umukozi w'Imana impamvu mbabwiye ngize iminsi nibaza ibintu ndi Rwanda muri bimwe nibaza kimwe cy'abahungu bari hino kibaza ngo ni iki gituma abahungu bari hino bataza bisokoza twumvikane hari ikintu ubushize umushumba wa Zion Temple yavuze pasta w'inyamata akenshi sinkunda kuvuga abashumba mu mazina mukuru wa pasteri wa mukuru wa Stefano Gapapa wirwa magana ya twabikurikiranye dukunda gukurikira amacano cyane aravuga ngo kera ngo amapata arashanyutse ngo yaraye abasazi mwarabyumvise umuntu utisokozaga kera yari umusazi ndabizi yuko ikintu kimuvinga nigeze kubwira abantu njyewe iyo ntanga mesaje sinita kuri feedback mbi z'abantu bantuka nita ko eske mesaje natanze yageze iyi nokunduka ngo navuze icyo iyo siyomba sinita kuri comment kandi nzanzisoma iyo nkora ibitaramo nsoma comment iyo nkora ibiganiro nsoma ama comment siyomba nita kuri message nari ngeneye ruboneka yayishikiriye kubera iki mutaza mu isokozo nagize ikihe kibazo abakozi b'Imana baja kuri piste baja ku gatuti niyo mpamvu nahobeye uyu mugabo Imana iguha umugisha nosubima kuri inshuti yanjye ariko Imana iguha umugisha kuko n'ubushize nigeze kukibaza muri Foursquare sindamenye ibibazo birimo abanyamakuru reka mbasabe n'ubundi bazabishiraho utabivuze nimushake mu gace mu gatware kuko njyewe inza mvuga niteye gukiza umutima runaka udakiza ukavuga ibyo ushaka I don't care iyo umuntu iteka ryose iyo umuntu yitwa umustari simvuze ko ndiwe iyo umuntu yitwa umustari niyo ukoroye bazamavuga ngo aravuze ngo kuriya beyantakoroye yavuze wenda umusatsi woba marende ukananirwa kugusokoreza byibuze iyo umuntu afite kamarende menshi hari gucisha nk'urusokozo ntibikunde ni urugero kagatore na marende ariko umuntu kayemabure ufite agatsika ja muri salo usokoza
Mani wa mugisha mubyumve kandi nawe naramwicaje ndamubwira sinzi impamvu sinzi ibintu impamvu bifite akajagari hari umugabo umwe igihe twatujamo twumvikana nashaka aririmba indirimbo imwe twumva bavuga butumwa dusubira dusirimbe tugiye gusoza ntabwo tuza no gukora ibyo dushoboye tuza no gukizwa ntabwo nzaje gucuranga senti kuko impamvu muntumira mufite abacuranzi ntabwo nza gucuranga senti inza gukora ico numva co marira abandi umumaro sinza gucuranga senti na gato nubwo senti bozi kansoringa mwisi sinoreka guterana kubera ko senti zitaba mu materaniro nanje nza kunguka kuko nanje hari ico nkeneye nabwiye uyu mugore wiwanje ndamubwira ngo niki kizakitunanira mu nzu niki ndakubwira ngo twaturwa nije chef w'uru rugo twaturwana n'ica hakimwe tugitsinde burundu dufata ica kabiri nguyu ariko uzi muzi ngene twaturirimba muzi ngene muzamuririmba aba bakorari b'i Rwanda muzi ngene muzamuririmba muza bahungu ngene bazacuranga sente muza avuga abatumwa bari mwisi ariko ni ukubera ko ibintu bidakoreka bingana n'ibyo dukora twebwe twakagombye nkakugize uririmba papa bakagombye kuririmba kwa kundi ikimuga kiri Rwanda no materaniro bakagihagarika hano waririmba gutya ikimuga cyama gisohoka ariko impamvu tugira impacting n'ibyo tuba ngo bituma bitagira impacting mu bantu ndabwiye ngo tuzongera mu rwego n'ubushize ndabivuze abanyakuri batazohabwa gatuti ndabarahiye mu minsi iri imbere tiroa ica kabiri nico nsorezaho mama Brana aririmbe tuzomera nga wa mugabo wiri Burundi wakazuvuga ngo arabwiriza kubiriho we yamashaka umugore mu materaniro ngo se ngo siteri ntawuri muno ngo yaragira ingeso nk'iza Yezebeli tugiye kuzaba dutanga ingero kubifatika tubwire reka mvuge nka Museveni w'umwira wanjye tubwire Museveni ngo Museveni nkawe kuza wigira byagenze gute mani wawe umugisha turabakunda cyane Yesu Kristo uko yarari niko azahoraho bwira mugenzi wawe ngo kizwa neza Yesu kuwa kumubwira ngo kizwa neza. Kire. Yam papa. Naramubwiye ejo bundi ikintu cyashimishije mu ikanisa. Nuko na kiri kinjira na bibiliya. Kandi nabonye nico kintu kwisi cyare kimubereye. Imana ikumvugisha papa. Barekwe sana. Ni shuti yanjye reka turirimbe. Zamure ku biganza haleluya ukuri ni kwiza kuza kugera ku muntu kukama gusobanura ibintu byose batiriwe bavuga ibintu byinshi kandi kiza kinyemeza kukuri kuha kwinjira mu bantu bantu bamwe bazamama yunamisha kuri WhatsApp ta gahunda bafite bakamaza birebesha ngo hirya nka batari muntu ndetse abandi bakaza bareba ku masango ibintu byatinze muzi umwuka w'abatinganye umwuka w'abatinganyi waje abenshi bo mu makanisa n'amakorali uzabafata neza bazaba batinganyi kubera kugenda mwigana imico ya satani abantu kugenda muvoma ibintu by'abadayimoni mukabivoma mukabiririmbana hano muzaruha bamwe baba batinganyi ni badasenga uko ni ukuri kw'imana kuko satani ahagurutse kugwanya itorero apana kutuha tubivuga uza wicara wenyine cara wenyine wipime wigereranye kuko umwuka w'abatinganyi waraje kandi uremewe ahantu henshi
nimudasenga abagore n'abagore bazaza bashakana abahungu n'abakuru n'abahungu bashakana kandi ari abakorari baza baririmbira Imana kubera muza mugenda mufata ituntu tumwe twabadayimoni mutazi wabona umuntu yaciye mu ijipu nawe ukamurica ngo bigezweho kwambara neza si ukwambara ibintu bigufi no kwambara ukwikwiza nyine none nk'umuhungu ufite nyirabukwe na sebukwe utazusokoza nawe nyine ibintu biraha ariko muzamwunamuka mwumva ukuri kure apana gukritika kandi ntitubabwiye ngo mugende mubikore ugende wijajinge wenyine wipime ubukristu semeni haleluya ubukristu naratangaye reve nibwo bwa mbere buza bukubwira ngo tubone ukuntu uhagaze ntabwo uhagaze neza uri wenyine uri mu nzu wenyine umaze kwambara umwenda ugiye gusenga ukamaha kubwira ngo tubone umwenda wambaye tuwusohokane ubukristu buza bukubwira ati se nk'aya magambo wahuraguye hano havuga koga ni mu mutima pana mu bantu umutima uri ubukristu bakamubwira ati se aho wavugiye umugore w'umukristu azavuga aya magambo uza wiri gutongana muri quartier wagera hano akaba ari we wa muyumbe ukaza wa musaru ka mukandagira abantu muza musohoka hano kuri WhatsApp ka musanga abahungu bafite pornography akaza aya mayohereza umukobwa pornography yaza aririmba hano ku gatuta abona umwuka w'abadayimoni kandi ntimuzabona abantu bababwira ibyo ngibyo benshi ndetse bamwe muzatwanga muvuga ati se ko ndutira bamuhaye nza ndeba abantu bakagira commentaire wese ko aza aririmba ngo asigaye avuga ibiki ntimuzabyemera ntimuzabyemera abakorari bakaba muri ministeri akagiramo abagore nk'abarindwi akambagira amahabara nk'abarindwi ari umuhungu atarashaka akagira abakobwa barindwi yasohoka akamwohereza pornography nk'uko w'abadayimoni ibyo ntitubibabwira ngo se baza bavuga iki mu izina rya Yesu uwo mwuka utsindwe nitwe ba mbere tugomba guhagarara mu cyuho tugahagarara tukema ubukristu bwawe butarakubuza kuvuga ibintu bibi tupanze neza ko ni ukuri kw'imana ubukristu bwanjye butaramfata telefone yanjye umugabo ataza akoraho ukazaba mugenda ari impagarara ngo nyisize muri salo ngiye muri dusha ngo arayikoraho mwe ugatunga amakonti arindwi uri umukobwa isona nyoko ntazo bagufungurishije ukambwira ifaranga zawe ntawe ukora ukazugira iPhone 14 umwuka w'abadayimoni w'ubusambanyi winjiye mu bakristu ntabwo twaje kubasetsa ariko ugende wenyine ushike mu rugo wipime wipime uza wishyira ku munzani uvuge ngo suku ukunda kwiriye cyangwa kandi mureke mbabwire ikintu gikomeye semeni haleluya muziko nyuma yo kuririmba no gusirimba no gushesha umuntu azaje mu ijuru ku giti cyiwe umuntu wenyine azahamaga kuko wahamagawe ku giti cyawe umunsi Yesu azaza ntazakutoranyiriza mu banaziri ngo mwagaza muririmba muri rusange umuntu wese azahagarara ku giti cyiwe apima imirimo yiwe wenyine nta wundi muntu ariko uzi kuririmba reba nk'uko kwanje meze gutya ngasiga abana yemwe ariko ukazo wiri gukora utuntu tw'utunyanga ukagira abagabo ukagira amahabara ukagira ibintu ukaza ugenda ugagira mama rugagara ku gatuti kurabesha ndetse kuribesha umugabo umwe ngo yaravuze ngo inkazi yo ngo ijana ngo zapfuye kandi atagira n'imwe yamavuga ngo inkazi yo ngo igitangaza cyabaye ngo inka zanje ijana ngo zapfuye nta n'imwe yapfuye habwiraga abana uko ninde yabesha uko iyo uhagarara hano ukavuga ibintu bitakubamo tukaza umwira gukura amasika abantu bantu wewe wenyine kuri ibeshya kuko ubukristu ni ikinege ntidushaka twicare ntituririmba ariko turenga urwego rwo kuririmba no gusirimba turenga tugere ku rwego rwo kureka ibyaha tukaba abakristu tukajya mu ijuru